Ubu butumwa mubugezwaho na Ministry of Unlimited Holy Ghost. Muri kumwe n'amahoro Dieu d'amour. Umuzingo ni uwa kabiri witwa kuza ku bwami bw'Imana. Ubuntu n'amahoro bituruka ku Mana Data wa twese watanze umwana wawe Yesu Kristo, ndetse no kuri Yesu Kristo witangiye ibyaha byacu, ndetse no ku Mwuka Muziranenge ukomana natwe, ukubeho wowe n'abawe ndetse n'ibyawe byose. Icyigisho cya 240 turacyari kwiga ku butumwa bwiza bwa Yesu Kristo. Dusenge. Dushyize hejuru izina ryawe Data wera, dushyize hejuru izina ryawe Mana igira neza, dushyize hejuru izina ryawe Mwami Imana, Mana ishobora byose, ushyirwe hejuru. Wabanye natwe, waraturinze, waturengeye, none tugeze aya masaha tukiri bazima, ubihimbarizwe. Turasenga cyane ngo amatwi yacu yafungure Mwuka wera. Turasenga cyane ngo amaso yacu yafungure Mwuka wera, n'ibitekerezo byacu n'imitima yacu Uwiteka bifungukire kumva ijambo ryawe no kuryumvira. Duhe imbaraga zo gushyira mu bikorwa ibyo twigishwa naryo, mu izina rya Yesu Kristo. Uwiteka Mwami Imana igira neza, duhe gukora uko ushaka. Turasenga ngo ubushake bwawe bwo butubaho, turasenga ngo Uwiteka ubwami bwawe bwo butuzaho, turasenga ngo izina ryawe rihabwe icyubahiro mu buzima bwacu. Mu izina rya Yesu Kristo dusenze twizeye, urakoze Data wera, amen. Uyu munsi turasoma muri Luka ibice 13 umurongo wa 1 kuza ku wa 5. Haravuga ngo muri icyo gihe hari abantu bari bahari bamutekereza iby'Abanyagalilaya, abo Pilato yavangiye amaraso yabo n'ibitambo byabo. Yesu arabasubiza ati, mbese mugira ngo abo Banyagalilaya bari abanyabyaha kuruta abandi Banyagalilaya ubwo bababajwe batyo? Ndababwira yuko atari ko biri, ahubwo namwe nimutihana muzarimbuka mutyo mwese. Cyangwa se ba bandi 18 ab'umunara w'i Silowamu wagwiriye ukabica, mugira ngo bari abanyabyaha kuruta abandi b'i Yerusalemu bose? Ndababwira yuko atari ko biri, ahubwo namwe nimutihana muzarimbuka mutyo mwese. Ibyo biri muri Luka ibice 13 umurongo wa 1 kuza ku wa 5. Ibyago by'abanyabyaha. Si abanyabyaha babi kuruta abandi bapfa nabi muri iyi si. Rimwe na rimwe abakora ibyaha byoroheje bagira iherezo ribi kuruta abakoze amahano. Ikibazo cyaba kumenya impamvu bamwe bagira iherezo ribi cyane kuruta abandi. Akenshi biterwa n'ibyaha bikorerwa mu kigare. Iyo wemeranyije n'umunyabyaha ugahitamo inzira ye, hanyuma ugashyigikirwa no kuba ubona abantu benshi bakora ibyo ukora, ukirangiza ububi bw'ibyo ugiye gukora, burya uba ushyira ubuzima bwawe mu kaga. Aha niho tubonera Imana yingingira abantu kuva muri Babuloni ngo badasangira nayo ibihano byayo. Ibyo biri mu Byahishuwe ibice 12 umurongo wa 1, uwa 2 n'uwa 4. Haravuga ngo hanyuma y'ibyo mbona marayika wundi amanuka ava mu ijuru, afite ubutware bukomeye, isi imurikirwa n'ubwiza bwe. Arangurura ijwi rirenga ati, iraguye Babuloni ikomeye, ihindutse icumbi ry'abadayimoni, aharindirwa imyuka mibi yose n'ibisiga byose bihumanye kandi byangwa. Numva irindi jwi rivugira mu ijuru riti, bwoko bwanjye nimuwusohokemo, kugira ngo mwe gufatanya n'ibyaha byabo, mwe guhabwa no ku byago byabo. Ibyo biri mu Byahishuwe ibice 18 umurongo wa 1, wa 2 n'uwa 4. Icyaha gikozwe n'umuntu umwe ni icyaha cy'umuntu umwe, ariko icyaha gihuriweho na benshi ni ubwigomeke. Ibi bigiha abantu bungikanya imbaraga bagashyigikirana mu gukora ibyaha. Ari isi irabyanga, Imana yo ibyanga urunuka. Ubwo rero wihane, ntugakure imbaraga mu mubare w'ubwinshi bw'abantu bagushyigikiye mu gihe ukora nabi. Nta bubasha na buke ubwinshi bw'abantu bufite bwo gutagatifuza icyaha. Niba ari ko wahoze ubitekereza, uyu munsi wihane uve mu kigare cy'ababi, utazahananwa nabo. Dusenge. Mana Data wa twese, turagushimye kandi turaguhimbaje kubw'ijambo ryawe. Uwiteka Mana, turagusaba kugira ngo uduhe kugutumbira igihe cyose, kugira ngo Mwami tudahanga amaso abatuzengurutse, byatuma tubonera amahoro mu bibi dukora. Uduhe kuba ariwe twitegereza, uduhe kuba ariwe duhanga amaso, uduhe kuba ariwe twiringira mu buzima bwacu. Mu izina rya Yesu Kristo dusenze twizeye, tukwinginga ngo ureke Mwuka wera twuzure, ureke imbaraga mvajuru zitwuzure, ubwami bwawe butubemo, ubushake bwawe butubemo, kandi izina ryawe rihabwe icyubahiro mu buzima bwacu. Mu izina rya Yesu Kristo dusenze twizeye, amen. Impuguro z'uyu munsi turarizisanga mu Byahishuwe ibice 18 umurongo wa 1, wa 2 n'uwa 4. Havuga ngo
Hanyuma y'ibyo mbona marayika wawo wundi amanuka ava mu ijuru afite ubutware bukomeye, isi imurikirwa n'ubwiza bwe. Arangurura ijwi rirenga ati iraguye Babuloni ikomeye, ihindutse icumbi ry'abadayimoni, aharindirwa imyuka mibi yose n'ibisiga byose bihumanye kandi byangwa. Numva irindi jwi rivugira mu ijuru riti, bwoko bwanjye, nimuwusohokemo kugira ngo mwe gufatanya n'ibyaha byawo, mwe guhabwa no ku byago byawo. Ibyo biri mu Byahishuwe ibice 18 umurongo wa 1, uwa 2 n'uwa 4. Uwiteka agumisha ko kwifatanya natwe, Uwiteka agumisha ko kumva ijambo ry'Imana. Ndagusaba umugisha ku Mana kugira ngo Imana yuzuze umutima wawe urukundo, Uwiteka yuzuze umutima wawe guca bugufi, Uwiteka yuzuze umutima wawe kwera no gutungana. Ndagusaba ku Mana ngo Uwiteka aguhe guhora uhanze amaso ijambo rye kandi ukore ubushake bw'Imana. Imana iguha imbaraga zo gushyira mu bikorwa ijambo ryayo no kumvira ijwi ryayo. Mu izina rya Yesu Kristo ngusabiye nizeye, Imana iguhe umugisha. Amen. Ushobora kudusura kuri uru rubuga rwa Facebook cyangwa rwa YouTube ugasangiza inshuti n'umuryango wawe ijambo ry'Imana. Buri munsi haba hari icyigisho. Soma kandi wumve buri munsi ijambo ry'Imana bidashidikanywaho, urabona ukuboko kw'Imana mu buzima bwawe. Yesu aguhe umugisha kubwo kubana natwe. Imbuga za internet wakoresha mu kudusura urazisanga munsi ya video. Ubutumwa butegurirwa na Ministry of Unlimited Holy Ghost, mwabugezwagaho na Mahoro Dieu d'amour. Ubuntu n'amahoro bituruka ku Mwami Yesu Kristo bikomeze kubana namwe, kandi Umwuka Wera ababashije gukomeza gukora ubushake bw'Imana mu buzima bwanyu bwa buri munsi. Amen.